Uyu munsi ku itero Beteli, itsinda ry'abagabo ryakoze umunsi mukuru wo kwakira abagabo batari basanzwemo. Aho byari umunezero mwinshi cyane. Si ibyo gusa kandi, Apostle François Nkurunziza nk'umuyobozi mukuru w'amatero Beteli mu Rwanda ndetse no hanze yarwo yarahari aho yabahaye impuguro zitandukanye. Si toi te soustrais de l'autorité de Christ cette David en tant que chef de famille. Tu es en train de tuer ta maison. Tu es en train de tuer ta femme et tes enfants. Parce que ces puissances-là vont les attaquer. Ce n'est pas l'argent qui va te sauver. Ce ne sont pas nos diplômes. C'est l'autorité que Dieu a placée sur nous. Et l'autorité, c'est Christ. Alors, venons dans la maison de Dieu. Qui est le chef dans la maison de Dieu? Ah voilà, vous comprenez? Ça veut dire que Christ, il est le chef à la maison. Et quand nous venons dans la maison de Dieu, il reste le chef dans la maison de Dieu. Amen. Igikorwa cyaduhurije hano nk'abagabo nuko twahurijwe hano n'igikorwa cy'ubusabane. Rero muri icyo gikorwa navuga ni amahirwe akomeye yo kubana n'umushumba w'itorero ryacu Beteli, Apotre François Nkurunziza, akaba yaduhaye ubutumwa yari yatugeneye uno munsi, cyane cyane byari bikubiye mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 umurongo wa 3, aho twongeye kwibutswa ko Kristo ari we mutwe w'umugabo, umugabo akaba umutwe w'umugore we, noneho n'Imana ikaba umutwe wa Kristo. Ubutumwa bwa mbere naho urwo rubyiruko gushaka ni ibintu byiza. Ni ibintu byiza gutariko byose bishoreye imizi muri Kristo. Iyo uri umwana w'itorero, iyo wakuriye mu gakiza, ni ukuvuga ngo wemerwa no kuyoborwa n'ubuyobozi bw'itorero. Ariko icyo nabwira urubyiruko no kwitonda bagasenga bagashakisha mu maso y'Imana, ntibahubuke, ntibakore ubukwe wenda ngo nuko wenda umuntu yakoze ubukwe ngo barebere kundi, ahubwo igihe cyabo kigomba kugera nabo Imana ikabaha igitangaza cyabo. Urakoze. Nitwa Kamanzi Jean d'Amour, ndi umuyobozi w'itsinda ry'abagabo mu itorero Beteli. Uyu munsi twari twagize umunsi mukuru wo kwishimira abagabo bashya twungutse mu itsinda ry'abagabo mu itorero Beteli, ni ukuvuga abakijijwe, abakiriye Yesu. Kuko itsinda ry'abagabo tujya tugira igihe cyo kuvuga ubutumwa, tugavuga ubutumwa ku bandi bagabo, hari abakizwa. Rero abo bakijijwe nibo twakiriye uyu munsi, ariko twagize n'umwanya wo kwifurizanya umwaka mushya, gutangira umwaka mushya. Tunakira n'abandi bagabo bari barakijijwe ariko basengeraga mu yandi matorero, nabo rero baje mu itsinda ryacu ry'abagabo, nabo twaboneyeho kubakira. Tunakira nabo twita Jeune Marie, ni ukuvuga abari urubyiruko ariko bashatse, ubu nabo bakaba baraje mu itsinda ry'abagabo, nabo rero uyu munsi twabakiriye. Wari umunsi mwiza, wari umunsi unejeje. Twari turi kumwe n'umuyobozi w'itorero Apotre François Nkurunziza, yaduhaye impuguro, hari amagambo meza yatubwiye ajyanye n'inshingano z'abagabo mu itorero, inshingano z'abagabo mu ngo zacu, n'umwanya dufite mu murimo w'Imana. Wari umunsi mwiza cyane, kandi turateganya ko uyu munsi uzajya uba buri kenshi, buri gihe. Umugabo utarakira Kristo afite ingorane, niba ariko navuga, ariko afite ingorane mu buzima busanzwe. Kuko umuntu aremwa, yararemwe kugira ngo abe munsi y'ubutware bwa Kristo. Waba ukijijwe, waba udakijijwe, uri munsi y'ubutware bwa Kristo. Iyo wikuye munsi y'ubwo butware Imana yashyizeho, wowe uba uri umuhigo wa Satani. Satani arakubona mu buryo bworoshye cyane. Ariko Bibiliya iratubwira ngo Kristo ni umutwe w'umugabo, umugabo akaba umutwe w'umugore, ariko ngo Imana nayo ni umutwe wa Kristo.
Iyo rero uri munsi y'ubwo butware aho niho turindirwa. Umugabo rero wese namwingingira kugira ngo amenye Kristo, kugira ngo abone ubugingo, kugira ngo abone kubaho. Kuko hanze nta buzima buhari, twahanyuze igihe kinini iyi experience twarayigize, ariko twasanze ko nta buzima buriyo, nta mahoro ariyo. Urabona umuntu agenda w'umugabo yubashywe, ariko uganiriye nawe mu mutima we nta mahoro afite, ntabwo yifuza no kubibamo. Abenshi ntibabivamo kuko batabona icyabibakuramo ngo ni igiki. Ariko ndababwira ko icyabibakuramo si ikindi, ni ukwizera Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Icyo nicyo nababwira gusa. Kucyo nabwira urubyiruko nuko Imana niyo kwizerwa. Ijambo ry'Imana koko rikubereye umucyo buri kintu cyose kirimo. Kuvaho n'urubyiruko ibyaho narabyakiriye. Mu gihe cyose twagiye dukora nk'urubyiruko. None uno munsi nakiriye no kubyabagabo. Icyambere nukumvira. Nukumvira no kubaha no kuba munsi butware bw'itorero. Rero umugore mwiza aturuka kuko kuwiteka. Na wundi muntu kuko ni Imana yonyine yaremye ko umugabo adakwiye kuba wenyine, akwiye gusagira umufasha umukwiye. Apana umufasha wari wese, umukwiye. Numva ari byo nabwira urubyiruko kwihangana no kubaha. Kuko igihe bigeze Imana irabisora, abantu bose mukanozerwa hamwe. Nidushake gukora shortcut.